Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera mu kagari ka Rukiri ya kabiri ahagana isambiri z'igitondo zo kuri uyu wa kane nibwo imodoka mu bwoko bwa Rava 4 ifite ibirango bya RAF 92F yagonze umunyamaguru uri mu kigero cy'imyaka 34 y'amavuko bikaza kurangira yasize ubuzima nk'uko bisobanurwa na bamwe mu babonye iyi mpanuka. Nyine yamubonye aramukatira nabahubwe imodoka aregoye hakurya y'umuhanda nsenge nabonye umuntu agwa hasi. Iyo tugeze twasanga abantu benshi bavuga ngo imodoka igonze umuntu ahita asiga ubuzima ariko iyo modoka iri hariya modoka nta nubwo yagize ikibazo umuntu we ngo yari afite ikibazo cyo mu mutwe kuko ugeranyije ukuntu yazengurukaga mu muhanda yambuka agaruka bigaragara ko yari afite ikibazo wari utwaye we yamwikanze kuko umwikanga afata feri bitunguranye uwundi we nawe yikubita hasi ariko hari ikintu tutaramenya nimba imodoka yamukozeho cyangwa itamukozeho icyo kintu kiri hagati na n'uwo muntu kuba yahise yitaba Imana kwikubita hasi agahita apfa ibyo bintu bitumvikana neza tudafite ikibazo kabisa ati kuko arambuka akagera hirya yaba yambutse umuhanda akongera akagaruka inshuro 10-12 akavepfira mu cyapa yiruka yagera ngo harakongera agasubirayo kongera akambuka umuhanda imodoka zikagenda zimushura gutyo gake gake nyine ubwo rero nibwo ura umushoferi umwe utwaye Rava yahaciye agiye kumugonga barakase gutya undi muntu nibwo yahise akubita umutwe hasi abarapfuye nuko nabibonye bakomeza bagaragaza yuko nyiri kugonga uyu nyakwigendera yahise aburirwa irengero yaba atamugonze yari guhita agenda se icyo kintu cyo twibaza kandi hari n'itegeko ryarengera uwo munyamaguru kigaragara cyo uwo muntu uwo mushoferi nashobora kuba yaraye anywa inzoga cyangwa se atari tayari kuko kugonga umuntu ntabwo bivuze ngo uhite ugenda ushobora kuguhana ariko nawe nta kosa ufite njye niko mbyumva ko umuntu uko yahise apfa ntabwo bivuze ngo umushoferi nawe ahite agenda urumva nicyo kibazo kereka uwo mugabo wa mugonzi yaza kuba yari agihari nawe akaba yasobanuye uburyo nawe byamugendekeye ariko nanjye nkihagira nsanze umuntu yagiye umuntu wawe wavuga ngo kibona ngo wari uri mu mufuka apfuye nka kuri ndetse nyine apfuye yaba apfuye uriya mugabo namukurikiranye amasaha anga bakamumanura hariya turafite ukamumanura hano nkiruka nkagenda ntabwo mwabire batwaye imodoka sinakubashyana baciye namubonye akimara kumugonga ahantu hace nta sinzi ahantu yarekeye ubwo ni ukuvuga ngo icyo kibazo ni polisi igomba kuyikurikirana twebwe nk'abaturage ntacyo twabikoraho nyine polisi irarenganura umuntu niyo igomba kureba uko bimeze umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene nawe asobanura iby'iyi mpanuka ndetse akavuga ko nyiri kugonga kuri ubu nyakwigendera yatawe muri yombi akaba afungiye kuri saso ya polisi ya Remera yavaga pensa uzi iga ingana sonatine niyo yagonze umunyamaguru utagira udafite ibyangombwa kuko kugeza ubu ngubu aracyashakisha umwirondoro ye yitaba Imana hanyuma wari utwaye imodoka afungiye kuri police station ya Remera imodoka nayo yajyanwe Kacyiru urumva iperereza ariwe rigikomeza gusa burya iyo umupolisi cyangwa waje gupima impanuka ageze hari ibyo yibonera n'amaso ye hakaba n'ibyo yumva abantu bamubwira abatangabuhamya cyangwa se ababonye impanuka ibyo byose rero nibyo abuza kugira ngo ashobore kubona kugira icyo yandika muri dosiye azashyikiriza umushinjacyaha ariko kuri uyu munota ntabwo wavuga ngo icyateye impanuka ni iki ngiki kuko biba bikigiye mu iperereza ni ukubahiriza amategeko haba abanyamaguru haba abatwara ibinyabiziga bakagenda mu muvuduko uringaniye udashobora guteza impanuka udashobora guteza ibibazo ku bo bahuriye nyine kuri uwo muhanda ariko tukanasaba abaturage cyangwa se abari bari aho iyo mpanuka yabereye gutanga amakuru nyayo kugira ngo bize gufasha inzego z'ubutabera gufata umwanzuro uboneye ni mu gihe kuri ubu murambo wa nyakwigendera twe ku bitaro bya Kacyiru mu gihe iperereza rigikomeje Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera.
Mwijoro ryo kuri uyu wa gatatu nibwo Nyabugogo ahazwe nko kwa Braza ikamyo yasubiraga inyuma ipakiye ibinyobwa bya Burarirwa byaje kubiranduka byose bigashirira hasi abari baraho hafi harimo abamotari ndetse n'abari batwaye imodoka bakavuga ko ari nk'Imana yakinze ukuboko ngo dore ko iyo bareba nabi nabo baba hasize ubuzima gusa bamwe mu baturage twasanze mu gihe ibingibi byari bikimara kuba ibi nibyo batangarije BTN TV no ageze hari amanukara no muvuduko ageze hari yurira kanogo no yurira kanogo ita yiceka hariya arongera asubira imbere nabwo ni ngufu abonye giye guhirema ironya yahenga amagutsi jya byabo ameze nka movidi bumbi we arakase ati arayikase yari yayirangije asa nk'ushika ajya imbere none bitewe n'uburemere busa nk'ubugana hano bugana hepfo Imodoka yakase imaze gukata igipangu kwa nyire business noneho imaze kugerayo sinzi ateri vansi tenezi inyuma zifashe kuri borodire yo hepfo biba ngombwa ko imodoka itihengamo amahirwe twagize abamotari bari kwegera n'abanyonzi begera abamotari basubira inyuma birukanga n'abanyonzi ubundi abanyonzi bari barimo bati biteguye gutambuka ngo bahite bakomeza bagende rero imaze guhengama kubera ka borodire ko hepfo bitangiye kwipanura umuryango wipanura bati bari rukanga bose bavuga ati dore biraguye uretse amavide n'aya makese ya bumenetse nta kindi abandi bari bahari bakibona bitangiye kwipanura ukuntu dose bizo basubira inyuma ubundi biba bibaguyeho hejuru mana ikinzweho kabisa umwe mu bashoferi nabo batwara ubwoko bw'izi modoka avuga ko akenshi umunaniro ubaranga gukora amasaha menshi bataruhuka ari bimwe mu bituma impanuka zo muri ubu bwoko nazo ziyongera agasaba bamwe mu bakoresha kujya babaha akaruhuko gahagije kugira ngo izi mpanuka ziba zato nato zibe zagabanuka hano umuvandimwe yabarye inzira nyine bwira umumotari ntagarura imbere y'umunyakenya y'imodoka ya kenya turebe ukuntu bamuha inzira agataho icyakoze yakoze ikosa kuriza amapine hariya kuri borodire nk'umushoferi azi muzigo apakiye n'imodoka atwaye buringi ikatakiseri y'imbere niyo hagati y'inyuma yayo yikuruye aho imbere inyuze niho ari inyuma inyura iy'imbere rero yanyujije muri kaburimbo y'inyuma asubira rivanse yuriza amapine yose inyuma mu kumanuka rero bihengamye kubera uburemere baba burimo kandi ziriya nzugi nta ntanege ziba zifite niko kwita birahenga kuko njye mbibonye ijya kubijya kugwa mvuze induru mpamagara abamotari muve mu nzira mwa motari mwe birabagwire n'amanyonzi muve mu nzira birabagwira bakikata bakizamuka ngo niyo na moto ya polisi iparitse biza direkite byose umunaniro no kwibeshya uriya abantu batwara izi modokari baba bakora amasafari maremare sinamenya ngo avuye he ariko izi modoka ni imodoka zituruna buriya ikamyo ziragenda so ashobora kuba ari umunaniro bitaba ari umunaniro bikaba ari ukuba yuriye hariya kandi nanone kurira hariya arabizi ko bitemewe dukora umupolisi amusanze yahuriye yamwanditse amafuti nk'umuntu wakoze ibi bintu ari mu makosa ntibibaho nk'umushoferi twese byatuyobeye ubundi ukuntu buriza kuburinga ikajya hari ni umuhanda wafunzwe guhera saa mbiri kuzamuka ukagera saa tanu aho bamwe mu bakoresha ibinyabiziga bavuga ko nubwo nta kintu na kimwe cyaba cyangiritse ariko gahunda zabo ziba zapfuye bitewe n'ibi bibazo bigenda bigaragara mu mihanda itandukanye ibyo basaba polisi ishami ryo mu muhanda kuzajya bakurikirana ibi bibazo bito bikomeza kugenda bidindiza gahunda za bamwe baba bifitiye kuba babikurikirana njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ikibazo cy'ubwiherero ni ahantu umuntu ajya kwiherera urajya mu ishyamba kwihererayo umuntu nyir'ishyamba akagufata aba ni bamwe mu baturage b'umurenge wa Kagano ho mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda bagaragaza imbogamizi bafite zo kuba batagira ubwiherero cyangwa imisarane aha bakorera mu gishanga cya Kamiranzovu ibiba bitangaza mu gihe bakorera ngo bahamara igihe kingana n'umunsi haba guhinga cyangwa barinda inyoni ko zabonera umuceri wabo ngo ariho ukubwe yihina hafi aho mu ishyamba nk'uko babivuga iyo umuntu ari hano mu iki gishanga arimo aracunga umuceri urabona hafi ahangaha nta rwerero ruhari nk'iyo umuntu akubwe ahita yifashisha amashyamba kugira aruhuke dore dukeneye ikibazo cy'imisarani nk'iyo umuntu arimo mu iki gishanga urabona kugera ku rwerero usibye uragenda ukajya kuri koperative wenze niho wabona urwihera kugerayo rero bitwara iminota icumi abenshi urabona ati umuceri n'ukuntu inyoni wenze ziba ziri kubona akavuga ati
reka ajye kuri koperative nabwo iyo atahageze aravuga ati reka yifashishe amashyamba ari hano hafi indwara nago zabura byatugeraho ingaruka nko kurwara inzoka kurwara malaria diabete ibyo byose ni indwara nibyo bya turabusaba ko bwafatanya bagasaba abari hafi aho ngaha z'inkengero z'ishyamba bakahako butaka ku buryo batubonera tuwarete ikibazo cy'ubwiherero ni ahantu umuntu ajya kwiherera urajya mu ishyamba kwihererayo umuntu nyir'ishyamba akagufata ugakora urugendo rurerure ugiye kwiherera kugira ngo ubone uburyo wihagarika ingaruka zitugiraho ni urugendo rurerure dukora cyane umuntu yafashwe mu nda arimo aradiyara ugasanga reka daho ageze wumva umeze nabi rwose dukora urugendo rurerure nko kuva aho uri ugera aho ubwiherero buhari ujya ku bwiherero ugasanga wakoze urugendo rurerure ku nkengero z'igishanga ni muko umuturage w'umusozi udahinga umuceri se nimba umuntu wafashwe no mu nda ni urugero ushobora kuva hano ukajya hehe kuri koperative hariya umva hagenda urugendo rurerure nk'iminota si ubwo wagera rwose ubwiherero ukumva utayeho umwanda kare wafashwe n'umuntu aba baturage bakomeza bagaragaza ko hakenewe imisarane hafi mu gishanga cya Kamera Nzovu mu kubakuriraho izo mbogamizi zo kwiherera ku gasozi icyifuzo twebwe twabona baza bakegera ba bantu bafite hafi y'igishanga ku nkengero zacyo bakaganira bakakorera ba bantu bagasabira ba bantu ubwiherero bakatwubakira imisarane myiza igezweho kugira ngo tujye tubona uburyo ki tuyikorera amasuku atari ibintu biri aho ngaho umuntu mbega batamubona ku musozi uko ahagaze twebwe tubona hakorwa ubukangurambaga bakaza cyangwa se bakafata ba bantu bafite inkengero ku ishyamba bakahasaba bakamusabaho buba ku bwiherero tukajya tuhagera bitatugoye ku murongo wa telefoni twavuganye na Nigena Jerome umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagano kuri iki kibazo avuga ko bakiganiriyeho n'ubuyobozi bwa koperative abahinzi bibumbiyemo kuko muri uku kwezi kwa kabiri batangira imirimo yo gushyiraho imisarane rusange twanavuganye n'ubuyobozi bwa koperative twahanye gahunda rwose y'uko nonoze muri uku kwezi kwa kabiri bagomba kwiyoruganiza nyine ku buryo umuntu aza muri izo nkengero zinoze kuko harimo hajya hari metero n'ubundi zagenewe zitagira ikindi kintu zikorerwamo ku nkoko z'igishanga bagomba kuhakora nyine gutanga umuganda ku koperative kuko n'abanyamuryango babo bakagira bakashyira ubwiherero bugiye muri pibulike kuvuga ngo koperative nibo izakoresha kuko hari ibizakorwa mu muganda harimo n'izakenerwa ko na koperative yagira amafaranga ishobora nk'ayo kugura amabati yo gukora ubwo bwiherero ariko ari nk'akenewe umuganda nibwo nyine bakoresha ku koperative yabakoresha binyuze mu mazone yabo bitewe n'aho bakorera ariko n'ubuyobozi bwa koperative buri kubikoraho akomeza yibutsa abaturage bahinga muri iki gishanga cya Kamera Nzovu ngo ko no mu muco nyarwanda kizira kwiherera ku gasozi ariho asaba abaturage kuba bihanganye mu gihe ikibazo cyabo kiri gushakirwa umuti Jean-Pierre Kamanzi BTN TV mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda